Ngewe mba kandi tujyamo twumvikanye cyane. Sinshobora kuyaguha twumvikanye cyane. Icyakora uko bari babiri ntabwo bahuje. Nyanza twemeranyije icyatanu, twumvikana gutya, ariko ngo ni konvoyeri wari uwakanye. Shoferi ati: "Oya," ati aba batwumvikanye icyatanu. N'aba ruguru babiri namwe muyitere muzamuka ruguru. Babiri basigaye hagati muza imbere, mutere intambwe ebyiri muza imbere. Bityo muzamura ibiganza, umuryango ubishimira. Ndakeka aba ngaba aribo barimo Ntakirutimana, ariko uko biri kose ababiri baba bigiza nkana. Ndagira ngo Ntakirutimana nyirizina Isaac ugira utere intambwe imwe ujya imbere, ubundi nibakwishimira nk'umukwe urumva amashyi menshi n'impundu, uzamure ibiganza nawe bafotere atari ubundi gutabara. Ngaho mama tambuka hariya ababyeyi babaramutse. Ati kumbe niwe mukwe wacu mama. Wowe nyir'igituza cy'umunini gitera abato gutakazwa, kigatera gutuza umutima wa Sandrine, umusore w'ibiganza n'ibiganza rero nguwo utuzurwa mu ikosaniro ry'abahizi rwose, akavuka akaza aratanga bikamubera. Umutumye w'ijambo yazana ijana n'ijabo ntiyarwigana. Ndagira ngo namwe basore muze muramutse umubyeyi, mwegere hari umubyeyi waramutse kandi mugaruke uko mwari mumeze. Munyaruke, munyaruke, munyaruke muramutse data. W'intore umenye umuravumba n'igicushu n'igiti cy'umuvumo ndetse imbere n'inkongoro naro k'umuvumo bino nkujyanirya babikina ntugerayo nimukine maze utinguru. Abasore mujye hambavu ya Ntakirutimana nk'uko Ntakirutima bunama ntabwo aba cyongeye kwicara kuri gasonga bugari. Uvura umutware hano utambuke nka generali, ubu wazamuriwe amapeti, wabaye lieutenant colonel général de brigade de l'amour. Amashyi menshi cyane. Nugera hariya mukicara abami, uzamura ibiganza ubasuhuze ngo mwambonye. Zamura ibiganza usuhuza imbaga bakwishimiye. Nawe mwamubonye uko atambuka, ibitugu byireze nk'umutware kuko ni umwami. Ndagira ngo urebe ukwiriye kuza kwicara hambavu yawe, umutunga inkoni y'ubutware, umubwira ati: "Ngwino sha congora umusengo." Nawe uce hariya yanyuze. Basore namwe muze mutonde hano imbere, murebe uko shobuja abagenza. Ntacyo bituma. Dore abasirikare mwazanye barambitse intwaro hasi. Wabonye abasirikare witwaje koko babaye benshi cyane. Dushimire Ntakirutimana Isaac Sabe ndetse akabagi, ariko ntaseka, sinzi impamvu ntaseka. Sabe abari imbere badufashe. Iyo njyana ni iyawe, Ntakirutimana. Ijoro rikimuka ikimuhata uwanyiha nuhura n'ibihinda akaririmbo saza rihogoza ndatuza nkomeza kumva. Rwose izamuke cyane. Cyane umuntu wese uri aha ngaha imufashe kugubwa neza. Ibyo byiza uhuma wese mugwa mu byano nsanze ijuru ry'umwezi nanjye mpimbira uwo niko kumwituma nsubiye mwitamarera, nsubiye mwitamarera kanayema w'amaribori n'umuta ruko urutanisha n'ubutijima bw'urukundo n'urukenyerero rw'inkindi. Ibyo ngutekereza ni byinshi, ariko kandi ni mu gihe umuhoza wanjye wandutiye umuziranenge, uwo mu bana bameze neza, mbega shenge uraho urakoma. Umuhoza wanjye ugeze hehe? Utangirira amatage. Ndagukeneye hano mu gitaramo. Wibagizi yabaye myiza. DJ, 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 gabanya iyo njyana, urongera uyisubizemo. Gabanya iyo njyana, urongera uyisubizemo. Umubyeyi aranyigombye. Akaba asoma. Tugikomeje imihango yacu yo twari turimo kuva kare. Twakoze rero kuba mwemeye ko aza no muri ibi birori. Ahubwo reka tubwire umukobwa wacu cyangwa se umusore mugenzi we agende amufungurire urupfumu hariya, nawe abasoma kuri iriya ntanga. Nyakubahwa Eugene, rwose umuhungu w'iwanjye ntabwo ibyo bintu yabikora. Yego. Umuhungu w'iwanjye aracyabura buriya rwose. Kuri abura iki? Mu ruhame rw'abagabo ko natanze uburere bwiza kuri uyu munsi. Reba inaha, reba inaha. Ndashimira shiha, natwe reka tugushimire kutadukorera isoni hano muri rogi, ariko ukagana inzira iboneye, ukaba uduhesheje ishema. Agira ati: "Ube indashyikirwa mubyeyi." Amashyi menshi cyane, dushimire Sandrine ashimira mama Kata ati: "Uri indashyikirwa mubyeyi." Gikomeye. Humure, dore ndabivuze. Amashyi menshi cyane mubashimire. Nganza niyo mwezi ni imvano yo kubaho. Abakumbuye isengesho ry'urukundo no mwise mutangana unganza ntiyabamwezi ntahagarara hariya. Bano bantu uko bagiye bateganye, namwe muramukanye, imiryango yombi, abari aha bose babakomera amashyi. Suzi na gahunda y'Imana, ubihorere vuba vuba, wifurizanye umunsi mwiza w'abana banyu. Ibi bintu ntibisanzwe. Abahanye amagambo nabo abasuhuzanye, ubwo mu kanya namwe musigaye muraza, ariko ndagira ngo mama Kato mugaruke ko muhoberane n'aba ngaba, tubishimire. Babitoye kandi babitoye. Mukore ibiruhuko bitarire kandi gusiga umwana imbere hari isura y'ababyeyi. Kugira ngo twese twakunywereye pe mubyeyi, nk'uko wari untumye sandike twamuzanye, vayo umwegere mubwire ibyabereye hano uko byagenze, maze nuza kubona n'umwanya ugeze ko hari abo watumira bakaza bakaramutsa Sandrine, nabyo urabikora. Sandrine, ndamutse. Bityo rero uyu munsi wari ubizi ko ari umunsi mukuru w'ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya. Ngira ngo mu kanya wari wagiye mu misa, aho uviriyeyo ndabizi ko wari uri kumwe n'abandi bakobwa mu mirimo mu gikari, ariko wari uzi ko dufite uwo munsi mukuru twibuka n'isabukuru, cyane cyane twizihizaga yubile ya nyogokuru wawe wujuje imyaka 75 abatijwe. Uyu muryango rero uhagarariwe na Feliciyani waje twawutumiye, ariko baje bafite n'ikindi gitekerezo cy'uko bari barakwifuje mu muryango wabo. Bityo uribuka cya gihe baje mu rugo baje kugusabira irembo, icyo gihe twarabemereye irembo turaribaha. None uyu munsi batubwiye ngo baje biteguye ngo bagusabe ubabere umugeni. Bityo rero twabemereye ko wabera umugeni guhera uyu munsi. Bityo rero twagira ngo bakwereke ibyishimo bafite kubera ko bakubonye, maze nawe wongere ubaramutse. Wongere ubaramutse. Ongera ugaruke mu cyimbo wari uhagazemo mbere. Rero burya ngo guhobera umukazana biryoha kubi nyamuneka. Ababyeyi bakuru bahobera abakazana bagera ku nzoka ati wamubonye. Ariko abantu burya kuba umugeni ni byiza, ni byiza rwose. Umukobwa ugenda nijoro gake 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 gake, ariko arihuta nk'ushaka umuganga. Hirya we nawe wishyiremo injyana itari butume ntumvikana, ariko ijyanye n'umunsi n'aya masaha. Mu kanya umwana agiye gusatira undi, ubundi bahoberane. Muhagarara, hagarara ahangaha. Abantu bari hariya muveho, mwese mujye ruguru, muve, vaho, vaho. Sibye gafotozi ubigize umwuga. Twese kuba hafi ya mushiki wanyu, ndabashimira cyane ukuntu mwazaga nkabashuma bombo ku muhanda mukabyemera, ati ariko muno harimo n'akandiko, nugera hariya ubanza ugenda ujye kugasoma, uhindukire n'uriya nawe umugenzi uko nguko, ati rwose muramu wanjye warakoze kumpa umwanya nkaganiza mushiki wawe, none bikaba bitanze umusaruro mwiza nk'uyu nguyu. Baba bibyaye umusaruro mwiza nk'uyu nguyu. Muhindukire murebe inyuma ho gato, mubone munsi y'ikirenge. Mwese mugende mujye gusoma izo nzandiko babahaye, ariko mubashimira amashyi menshi cyane rwose. Mugende mwiherere musome izo nzandiko muramu wanyu abahaye. Nuko jya mu murongo umwe neza, utambuke, ongera utambuke. DJ, DJ, gabanya gahoro, gabanya gahoro, ugabanyeho gakeya. Ayiza, komeza utambuke, umwe natera intambwe imwe n'undi indi. Muhagarara, hagarara. Ndagira ngo murebane akana ko mu jisho, murebane akana ko mu jisho. Uyu munsi ni uwanyu. Isaac noneho yatangiye guseka, tukabaye noneho uko biri kose birasatira amahoberana. Ndagira ngo mwongere mutere indi ntambwe Rwanda. Sandrine nawe noneho tambuka umwegere neza, akugwe mu gituza, umugwe mu gituza mama. Ayibamba yamba, amashyi menshi cyane. Umwana ahobera undi, Isaac uhobere uwakoye akora iyo ashaka, maze uwubabaye yimyoza ubu udafite icyo aragukomera amashyi. Abanyeshyari bano basize hariya ku muhanda, ayibambe uhindura n'umusaya. Ayo akagucure mama igikobwa, uraho neza, hahore horaza umunezero kundara utahituza umutima wanjye, karabo kabengerana nk'iroza. Ariko mama murahoberana, buri umwe wese uri aha ngaha akifuza gukomera. Ongera umwongera undi musaya cyane, ayiza ayibamba akagucura mama inana yo ihorere mama muhoza wanjye wandutiye benshi mwiza. Iyo njyana ni iyanyu yo, ariko mama mukore mu kiganza izamu, aturakoze cyane. Ibumoso, ibumoso, ureberwa, umva gahoro ayiza gahoro, genda uyimushyiramo gake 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 gake, maze neza kumupfira azamura ikiganza. Uri hano wese agukomera amashyi, ubabwira uti guhera uyu munsi nta wundi usibye njyewe Rwema, Rwema Rukundongozi, nkaba imfura y'umuryango. Komeza ugende uyimushyiramo gahoro gahoro, maze nimara kumupfira ati mwabibonye, amashyi menshi cyane, mumushimire cyane. Maze bagafotoza, babegere, bagumye babereke uko mugomba kwifotoza. Okay, sawa sawa. Ufite impano Isaac yateguye n'iyigize amushyikirize uyu mwana. Ubwo umutumba naguteye ukagutaha ku mutima, ariko mujye mugerageza munacishemo museka. Sandrine, hano nta ntambara ihari, byishimo, humura, ntawe uri bukunyage. Isaac uyu munsi ni uwawe. Hari umurwa muhura akurutira abandi akaguha Kugira ngo umubyeyi papa wegere hano abana bagukunda. Ati Sandrine. Uwanjye mu wawe. Amabanga gusa nubwo dufitanye menshi, ubabuze bakumusaba kunyuzuza, urabyemera none ubu nduzuye. Nguko nguko niko waje mu buzima bwanjye. Ati rwose aho ngaho yishyikiriza sobukwe, rwose yishyikiriza sobukwe. Ati mubyeyi wambyariye umugore, ati ndagira gushyikiriza irisinde rwose, fateho mwese. Uzajye ahangaha sinjya amenya kwifotoza, gafotoze niba ugira uko abigena, nkamwunganira nihoberere umukwe. Burya ba tweda ba nyirabukwe bagirana igihango nabo. Ngira uhobere mama. Ati mwakoze cyane umukobwa wanjye kuza umukobwa. Mubyeyi wa Sandrine, Isaac aragushimira muri iki gitaramo ngo mwarakoze cyane ko kuba hafi ya Sandrine. Sandrine, jya ugerageza nawe wegereho ufateho. Shangazi uba uri hafi, murakoze cyane cyane, babashimira ati mwarakoze babyeyi, ntabwo nabura kubashimira muri iki gitaramo. Sandrine, ujye ugerageza ucishemo mama umwenyure, aya mafoto ati murakoze, mwisubirire mu byicaro twakire. N'abayenzi ngira kunga amajana yewe dore ngabihora mu ruhinga rwa Gihanga, birata urugamba mu Rugarama rwa Remera, igisozi gishime ingabo kiragira amabega. Yoni na ruhurwe ivugiye ku muvumba, ruvuze ikabyara uruvanda, ruhogo rwa Senzari ikabyara impangura. Amafana baye nyirajyaka vuba mu gitondo, nyisura akavuguta mugoroba impaze kivuguta. Ubwo yambyariye akanyana biziginga, igatunga urubondo, indemarugamba igatunga abashumba. Bino twigire mu bibyibyi cumbi bitaramira mugaze na mutingere gabe ngore by'inyana byagwiriye. Nkundira nkubwire muzacu we ye gerega burya kuvuga inka ye erega ni ukwibanza, kutibanza bitera amazina. Ndavuga iyo muzacu ya Kagame nahanashyaka, ijuru urwo ririmbana ku rugendo, igira n'urundi ririmbana ku ishyamba. Urundi rw'ubwo ababyeyi wa manzi we, dore murumuna wayo rudahunda induru, Rwanda imbeho ruganda wa mubambara, urugo ruhina ingoga n'ingazi. Ngo zirimo za bihembe, za biheko, zabize urubyimivuba, zamagaranga n'ingoma. Zabonye wisize ngo yagusiganiye, zibonye wambaye ibirera ngo zibonye umushotsi, zabonye wavutse ngo zibonye umuvunyi.